tujye gushakira n'abagore b'ibyo babona ibyo tubifite neza. Ikindi kiriho mu gihe kiri imbere na dezemudivisiza bayagezemo na tubazemudivisiza bayagezemo tuzashyiramo n'uburyo mbega tuba dushaka gusengera ku buso bwe nagira ngo ntugire impungenge ibintu biteguye neza kandi ntagizangirika ahubwo igikomeye nina sinzi kubera ko yari afite imyaka myinshi menyereye ko nta muntu ushobora kujya ku Kacyiru uturutse mu mujyi igihe tutarashyiraho ikiraro ntabwo ushobora kugenda udaciye mu kantu cyangwa udaciye hano hepfo sibyo ahagaze hariya hejuru ugasimbuka ushaka kuhajya kuri minisiteri uravunika ufunika ikiraro natwe rero ibyo turimo ni ugutera intambwe imwe ku yindi imwe ku yindi ahubwo muze kureba niba intambwe dutera zose zijya imbere cyane cyane ko nababwiye ko dufatanyije hatazagira no gutekereza ngo federasiyo na Rwanda Premier League ni ibintu bibiri bikora kamwe ku rwego rw'agasozi kamwe kandi bakandiya dufite ibyo dukora ariko turimo gufatanya ba badamu rero cyangwa umupira w'abakobwa niba n'ubundi kintu federasiyo hari ibyo tugomba gusarura ariko tukamenya ko hari n'ikigomba kugira kugira ngo bagere kure. Ndi waruhu tati chinyama kuru tafitanya Amasezerano na Gorilla Games kizavuga gute ibi bintu nabikora ibihari no kuvuga ngo nitwebwe dufite guteza umupira wacu imbere bivuze ngo nurindira kuvuga igikorwa cyiza kubera wahembwe dushobora kudatera imbere by'ukuri hagati ya Rwanda Premier League na Gorilla Games hari byumvikanye bijyanye no guhemba ariko murabizi abakinnyi n'abarigi igiye kubahemba ugomba kubahemba ari uko bahari ugomba kubahemba ari uko amashanwa yabaye hari hakenewe amafaranga ashobora gufasha kugira ngo habeho hajya amafaranga fonctionnement cyangwa se ashobora gufasha n'amakipe kugira ngo abashe kwitegura uretse ibyo bihembo rero batanga hari n'amafaranga ari amverope igizajya kuri konti ya Rwanda Premier League ariko ntagara ya Rwanda Premier League naje gukora inshingano kandi ari nayo abanyamuryango za kipe zose ziri mu irushanwa zizagiraho uruhare amafaranga ya miliyoni 50 azajya kuri konti ya Rwanda Premier League mu by'ukuri igiteganyijwe gukoreshwa byose ni miliyoni 150 harimo rero ajya hariya akaba nayo agomba guhemba kandi bababwiye byose uko bazagenda mu by'ukuri na mbere dutangira kuganira nabo amafaranga bagomba kuzajya bahemba umukinnyi mwiza yari akiri make ariko baza gusanga kompetisiyo ikwiye kwiyongera barayazamura bakwiye kubishimirwa rero amafaranga ari detaye nk'uko yakubwiye ko bakorera mu mucyo ibintu byose biri ku mugaragaro nta kibazo na kimwe gihari n'amasezerano dusinyanye imiterere ikindi kintu wenda wabashije kijyanye n'uburyo bazatoranya abantu yagisobanuye niyo mpamvu bahaye abanyamakuru ngo bari mu mutangira wa mbere urugero itangazamakuru ushobora gutoranya abantu ishumi bakinnyi beza b'ukwezi n'abandi mugashyira hariya n'abandi bakagenda batora yapfa nikaza kugera aho hasigaye abakinnyi batatu cyangwa bane bakaba batari koko uyu niwe wabaye uwa mbere na bizakorwa ku mugaragaro nta na kimwe kizaba kiri bibanga